Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku ubutwari bwa Muvunandinda. Muvunandinda yari mu mutwe w'ingangurarugo, niwe se wa Runyange n'umuhungu we Mapfuriro wahoze ari igisonga ikigembe Musambira h'Igitarama. Uwo Muvunandinda ngo yari intwari cyane. Rwabugiri amaze kwica Nyiringango bamwanika ku gasozi ntiyahambwa. Ibisiga n'impyisi ntibyamurya arabamba, niko babyitaga kera. Utariwe n'ibisiga cyangwa impyisi bavugaga ko yabambye, ari bwo buhangange. Nyiringango rero amaze gupfa, Muvunandinda yamuririye iminsi ibiri ntiyajya ibwami. Abanzi babwira Rwabugiri ko Muvunandinda atagisinzira arara aririra Nyiringango, bati ndetse wirinde Muvunandinda azaguhora. Ubwo Rwabugiri ashaka kwica Muvunandinda. Abakunzi ba Muvunandinda bajya kumubwira ko ari mu makuba kandi ko ari we uyiteye. Bati baravuga ko urara uririra Nyiringango ngo rikagukeraho, none wigunze ku kiraro ntugishengera, ubwo uragira ibiki? Bati abakono bene wabo bo ntibahoze bo kubashengera nkanswe wowe. Bukeye Muvunandinda arashengera afite amacumu abiri n'ingabo. Abarezi ba Muvunandinda babwira Rwabugiri bati noneho Muvunandinda yashengeye. Rwabugiri ati ndamwica kandi ndamwiyicira simutanga. Ababyumva bajya kuburira Muvunandinda ko Rwabugiri amwica. Ubwo bwari bumaze kwira. Rwabugiri yari yagambiriye ko amwicira mu nkera. Muvunandinda araza yicarana n'abandi batangira guhiga. Muvunandinda we ntiyahiga ngo batamufatira mu mihigo. Rwabugiri ategereza ko aza guhiga, bamuha inzoga akabona kumutera, arategereza aheba ko yahiga. Hanyuma Rwabugiri aramuhamagara ati ngwino nkubanze inzoga. Muvunandinda ahagurukana amacumu yombi, rimwe ararishinga irindi araricurika, arifatira ku rutugu maze apfukama imbere ya Rwabugiri. Rwabugiri aramureba abona ko yabimenye, atinya kumutikura icumu. Muvunandinda arasohoka yisubirira ku kiraro ngo abaza kumufata barwane. Abanzi be barimo Kabare babwira Rwabugiri bati mbese mwamutanze bakamwica. Rwabugiri amutumaho ati ngwino mbona aho tujyana. Araza barajyana. Baragenda bageze mu gacyamo aramubwira ati ncukurira umuzi w'iki giti kirimo impigi niyo narinje guhamura. Ubwo Rwabugiri yagiraga ngo niyunama nawe amwice agihugiye gucukura. Muvunandinda arabimenya acukuza icumu aricuritse areba aho Rwabugiri ahagaze. Rwabugiri nabwo arabitinya barataha. Ikije gukiza Muvunandinda ni uko ku wundi munsi haramutse umuyaga mwinshi wo mu mpeshyi, Rwabugiri n'abahungu bari ku karubanda, maze Serwakira iterura igikanka cya Nyiringango cyumye irakigurukana kigwa ku nkike kwa Rwabugiri. Muvunandinda ataratashye Rutagwangara ingabo zikoze Rwamugenza, ni intwari ya Mabungo ntatinya itabaro, yaryibasiye ku Mubuga wa Remera atabaranye ingabo n'amacumu yica abantu barindwi. Icyo gitero cyiharira umudende, abo babyirukanye bagihigisha umwambi. Abahungu baca ibikuba n'ibibungo bakubita inkoni hasi bariyamirira bati n'ubundi inkirane ni uko yatahaga urugo ntawarumutangagamo. Ubwo bogezaga Nyiringango kuko ariko yatabaraga akiri muzima. Rwabugiri ngo abyumve, agahinda karamwegura, agenda yihuta araryama. Aryamishwa n'uko uwareze Nyiringango atakiriho ngo nawe amwice. Yari yarezwe na Nzigiye ya Rwishyura. Ubwo Muvunandinda ava mu makuba ubundi akayasubiramo. Ni nacyo cyatumye ku ngoma ya Musinga arinduka Kabare igihe yamubwiraga ko azamwica. Muvunandinda akamusubiza ati nakize amenyo y'intare none ndatinya ay'inturo wa mabwa we. Kabare agumya kumwanga, yica Abanyiginya benshi, ariko Muvunandinda we amubana ubukombe kugeza igihe Kabare akurikiye shebuja Rwabugiri nawe agapfa.